Nawe urakunditse ndumunda kubona. Okay, murakoze cyane. Urakunditse cyane. Wahunze se? Ndakunditse kuba dukurikiye. Okay. Urabona nuko namaje guhitamo. Toranya wombana. Ubu yo butari wahitamo. Ego. Sinzi wende nimba ari kunyemera ko ndimo ndabona amarinete wakize hejuru. Ntabona kwa nk'umustar. Fondasiyo. Ibi namakamye tuba twaramenya ngare bizinzugi ziba zitabaza indiki. Izingizi. Bazita? Byatara baryita bose babirera. Ndabona ibintu bitaremeye. Bazi indiki? Eh. Urabanza kwiyubaka iyo iyo neyo ni yange so yibona. Ego. Kameramana aze kuzuminga hano hose. Turi buto. Ino nzu nini ntabwo naramenyekana nini gutya wa. Nini buto. Abone hano hari igipangu na hari hirya hari iki gipangu kiragiye na hari hirya kigakomeza. Urumva ibintu bimeze neza. So urumva rero ntago Nose Patrick. Amafaranga nakoresheje ubusa. Ndashaka kugaruka rero mu muziki neza. Eh? Ibikorwa byose byavuye mu buhanzi? Oh cyane. Wow. Ngiye maje gukuramo. Ndabona ko nubwanwa bwaraje. Ubwanwa rero sinyikunda kubwogoshesha. Kubera ko reka nkubwire. Ngiye abantu bajyaga bavuga bati uriya muntu azaba umugabo amere nka. Ubu nagize amahirwe nshinga urugo. Ndabyara ariko narinze nshinga urugo. Nta nakanwa karatunga. Nimara gushinga urugo zindi bivuze ko umugore ari numwe mu batumye bwanwa bwo byagenze bikinjana ubu narabwihoreye to ariko nti burenga ha nabwo Reka tubasuhuze nshuti bakunzi ba Precision TV reka twizere ko mumeze neza reka twizere ko mwiteguye gukurikirana ibiganiro byacu nge ndi muramira reco twasuye umuhanzi wanyu mukunda cyane Karabo k'Imana Patrick umuhanzi mwakunze muri benshi ufite ibihangano byiza ariko kandi yamenyekanye umuhanzi butandukanye burimo gukina filme n'ibindi byinshi bitandukanye uyu munsi twererekeje mu karere ka Rulindo aho aherereye ahitwa Irusine niho atuye tugiye kumuganiriza byinshi bijyanye n'ubuhanzi bwe ndetse na byinshi ateganya kubagezaho nk'abakunzi b'ibihangano bye Murakoze muze kugumana natwe. Patrick. Ngaho mikazi. Ndakomeza kukubwira ngo ni karibu. Ngiye karibu nayiguhaye. Nabari kuri kamera nabona bahaye karibu. Turabasuhuje. Eh uya kubasuhuza byo ni ngombwa. Turabasuhuje cyane bimwe ariko abafana ba Karabo k'Imana. Imana ibo umugisha. Buri muntu wese unkunda cyane nanjye ndamukunda. Hanyuma umuhanzi Karabo k'Imana agiye kwibwira abadukurikiye byimbitse kugira ngo n'umuntu kitubona bwa mbere amenye uyu muhanzi. Ego. Okay, murakoze cyane.
nkuko ubivuze nitwa Karabo Kimana Mr Confidence Mr Nyange Mr Romantic Mr Romantic nabivuze Nyange papa wa star n'yandi mazina menshi cyane ufite amazina menshi cyane hanyuma iryo ukoresha mu buhanzi ni irihe rizwi irizwi cyane ukoresha ku mbuga nkoranyambaga ni Karabo Kimana Karabo Kimana yeah Aha Karabo Kimana rero ni umuhanzi wamenyekanye mu ndirimbo nyinshi kandi zirakundwa hari n'indirimbo yarimbanye na Kahise Karasira yitwa Njye Nawe nanjye narayikunze ndumwe mu bayikunze hanyuma ariko nawe urakunditse nawe urakunditse ndimo ndakubona okay murakoze cyane urakunditse cyane wankunze se ndakunditse kuba dukurikiye okay urabona nuko namaje guhitamo namaje gutoranya wo mbana ubu yubu utari wahitamo Ego sinzi wende ni bari kunyemera ko ndimo ndabona amari nete wakize hejuru ntabwo nakwa nk'umustar ariko ntacyo hanyuma Karabo Kimana niryeri nyirizina ariko ntarinjira mu bibazo byo kubaza amakuru y'umuryango madame ameze ate madame araho ameze neza bo mukanye ndamuhamagara basuhuza turaza kumubona akana kanyara kuko kamaje kugukagiza amezi umwaka n'amezi arindwi hafi umunani Urumva nakujije Nakabonye ni keza keza cyane gasana papa wako Good Keza cyambere nashaka kubaza ni ryari nyirizina winjiye mu buhanzi ni ryari watangiye gushyira hanze ibihangano byawe mu buhanzi ninjiye mu buhanzi 2012 muri studio ariko ntarajya muri studio ariko ubwo navuga igihe natangiye guhimba cyo ni kera nari mfite nk'imyaka 5 ni muri za za 2004 ngire ngo gutyo ngiye maje gukuramo ndabona ko n'ubwanwa bwaraje ubwanwa rero sinyikunda kubwogoshesha kubera ko reka nkubwire jyewe abantu bajyaga bavuga bati uriya muntu azaba umugabo amere nka ubu nagize amahirwe nshinga urugo ndabyara ariko narinze nshinga urugo nta nakanwa karatunguka none nimara gushinga urugo bivuze ko umugore ari numwe mu batumye bwanwa bwo byagenze bikinyana narabwihoreye do ariko nti burenga aha nabwo nago burenga ariko iyo ntafite gutya ututwanwe ntufite hanyuma mu bantu nkabasuza mbavuga ni byibura nare nansuzugura kare bahangaha aratuza burya bwanwa ni ingenzi hanyuma Karabo Kimana Patrick wiyumvisha ute igiye wisanzwe ukorana n'umuhanzi uzwi nka Clarisse Karasira akaguhitamo ko mukorana kuko ntago bikunze kubaho nuko ari we mwari mukibona njye nakoranye n'ibyamamare kera ni we mwebwe mwari mumaje kubona ko twagaragaranye mu ndirimbo ariko si we musitari nari mpuye nawe nta nubwo ari we twari tugaragaranye kuri kamera bwa mbere kuko ntekereza yuko abantu barabizi 2020 nuko covid yaje nafite indirimbo na gutera biza gupfa indirimbo dusanga bo hari n'amari twahoze dukora na kera banamfasha abanza abaza amateka njye bo barabizi amakuru mfite nuko wahereye ku ndirimbo zivuga ku burenganzira bw'abana byaje gute ngo ubuhanzi bwawe ubutangire uvuganira abana cyangwa se utanga ubwo bufasha bo nuvuga ngo mu bwana bwacu mfite mukuru wanjye tuvukana ntago mu bwana bwacu twigeze twishima nk'abandi bana bitewe n'abantu bamwe na bamwe twagendaga tunyuraho batubwira amagambo adukomeretsa bitewe n'uko dusa ku ruhu yego dukura rero twumva ko twavuganira ikiremwa muntu ariko noneho tubikora mu buryo tugiye gutangirira ku bana batoya urumva ntabwo ari gutangirira ku muntu mukuru ariko kandi hari n'abana bagenzi bawe wenda batamerewe neza of course ko umuntu agomba guhera ku bantu batoya ubwo izo ndirimbo zamaganaga abantu bavuga amagambo mabi rikorerwa abana zikorerwa abana bamaganaga ihohoterwa rikorerwa abana cyane cyane abafite ubumuga hanyuma ubuhanzi cyane cyane kuririmba ni impano ya famiye kuko nabonye umubyeyi wawe nawe araririmba ahubwo mamaze kumuganiriza nawe nawe ni umuhanzi mama nawe yatangiye ibintu by'umuziki kandi abirimo neza uze kumuganiriza cyangwa se kiganiro bivuze ko ari impano y'umuryango cyangwa se kiganiro ni mubona kuko amasaha arimo arakura aze kuza no muri iki asuza abantu ababwire uburyo umuziki we yawutangiye ya ndumva ari iki hanyuma Mr. Romantic bituma ngira amatsiko kumenya ibintu byawe
nuko naramubonye byagenze bite kugira ngo isankunda n'uno mugore duhe nibura ishusho ntoya y'urukundo cyangwa se agastory gato cyane tubwire ku byagenze ku rukundo rw'uyu mugore turi kumwe haraho bihure neza zina rya Mr. Romantic yahuye cyane tubwire byagenze bite ibyo naryiyise nkimara kushinga urugo bo numango tukimara kugushakana ariko before yuko dushakana umva nabanje kumwingaging niko bavuga mu cyongereza cyongereza nandi mu regenda nkimenye nabanjije kwingaging ndamwisunga ndamu teretaho gake nta mwanya muremure nari mfite wo gutereka ntago yakugoye se umva sha murimo murasakuza abo bana umva mugiryeriye n'abana babasakuza kandi buriya babaje kundeba do bari nyuma y'urugo abana n'umugisha ariko nyine babaje kureba karabo kima bankunda kubi madamu urumva mbere yuko mutereta of course twabanje kumenyana mubona kuri WhatsApp hari ukuntu njya ntanga ama nimero kubitangazamakuru nawe yarayifashe aranyandikira ngo hey ariko ndebye agafoto kari kuri stati kuri profile mbona n'umukobwa yego abo ndavuga nti uyu mukobwa rero ariko ubwo ni inkuru ndende ubwo ari byo ntavuze hirya abazi ubamya bwanjye bo barabikurikira mita mfata mita mubwira nti se bite amakuru arambwira ati ni meza ambwira uburyo akunda ibihangano byanjye mbwira ko twigeze guhurira ahantu ku rusengero nge sinamumenya nibwo twaje kugira gutya rero iby'urukundo biziramo utari kundi wamutereta navuze nigiye waramunyumvura mukunzi ubundi najyaga nkunda guhura n'abakobwa simbashe kugira uwo mutima wo kubatereta najya kumbwira ikintu umutima ukadiha mvuga ni arankatira kuko nabezwe n'abakobwa bagera muri 50 oya se 50 muri 50 abakobwa bagera muri 50 bo kubenga bambenga abatereta bikanga kuvamo bakayarya ntibagukunda bakayarya kuko nyiri umusore nari ufite amafaranga menshi umukobwa nataretaga wese namwerekaga yuko navugishaga amafaranga njye ntabwo nirirwaga mvuga sheri nyinshi ntabwo warize ibintu by'inkundo wajyaga ntabwo nari fa nka kugana ariko telefone ukoresha imeze gute wayinyereka kuko yani oya reka nkwereke mbwira momo yawe nubwira ni mbwira momo ukambwira ati ni zero ukabushize nk'10,000 ukambwira uti wenda nkakubwira ni wowe umva mvugiye hari icyo nshaka gukorera ndashaka kumbwira momo ya uti wenda uti ni 0,8,6,8,5,5,7,4 nkakubwira ni okay noneho sasa iyo momo yawe reba aho kuri nuza kuri balance yajya kubona kubona hariho nka 50 ego kwa akishima kwa umusore n'uyu ariko bikarangira kugira hagati abantu bakazambwira ariko urishinga kiriya kintu ubona kizabasha gutunga urugo ese niyo yatunga urugo urabona azabasha gutera akabari ibintu byinshi bavugaga wa muntu we ariko tutazamena n'amabanga erega buriya abanzi bacu baba ari benshi cyane nuko rero wawe nyine ubona Imana iramuzanye ubona ntabwo yakugoye yangurate yahise yemera kwa kundi wawe nyine aza bigahita byikora njyewe rero kubera abakobwa bari barambenze mba nkaho nshanganyukiwe ntabwo nari nkinginga abakobwa narakubwiraga ni wankunze urankunda cyangwa ntabwo nkunda wambwira ngo ntabwo nkunze nkahita nkukupangana kuboroka vuba ni gahunda nkakupa nkakuboroka utazaba no kongera kunyandikishaho utumesaje hanyuma birangira agukunze dukundanye njya kumurambagiza iwabo umubyeyi we umubyeyi we n'umuryango we muri rusange baramumpa nuko dukora igikwe cyangwa se ubukwe tuba turabanye ibintu bigenda neza abantu bamwe bati ko babanye se buriya bazabyara bagiye kubona babona ubyaye umwana mwiza umwana mwiza cyane ngo bari bazi ko ngo ninabyara nzabyara umwana dusa baravuga ngo agiye kuzuza abantu basa nawe kuri uriya musozi bagiye kubona ngo Imana impaye umwana tudasa ubwo rero urumva ko mfite amashimwe menshi yego amina rwose hanyuma Mr. Romantic wihangane ngenza nyamuhamagara Mr. Romantic ubu uyu ntabwo nihangana nibyo nkunda njyewe ubigenza ute kugira ngo ukomeze ukundwe mu bihangano byawe nk'uko wakunzwe ukiza mu muziki ni message buriya niyo ishobora gutuma uhora kuri stand kuri uri on top rero ubutumwa utanga mu bihangano byawe nibwo bushobora gutuma ukunda absolutely ya nuvuga ngo njyewe nshobora gutanga message yo gushaka amafaranga y'ako kanya nkaririmba ibishego
icyo giye indirimbo irazi kundwe ariko nange bizarangira ngize gute nzimye vuba kandi ugasangana none naba nangije n'urubyiruko kandi si byiza rero ngewe nakomeje kunamba ku butumwa bwiza nta ndirimbo yanjye mfite ishishikariza abantu gukora ibibi ahubwo indirimbo zanjye mfite ni indirimbo zifite message nziza hanyuma mbabara undirimbira akantu gato kuri njye nawe ira ndirimba njye na akantu gatoya abantu bose badukurikiye baririmbire bishime nibura akantu gato n'utari wakumva yumve ijwi rya Patrick ubundi rimeze gute Nezezwa no kubona tujyana tutitaye kubidutanya inzozi zacu n'ubushobozi bwacu tururu muri kubandi yaniyo njyana niyo abantu bajye kuri YouTube ya Clarisse Karasira bayirebe yitwa njye nawe by Clarisse Karasira featuring Patrick hanyuma so ufite YouTube channel Patrick account yanjye YouTube channel yitwa Akarabo k'Imana TV. Hanyuma se ibintu byo gukina comedy filme byo waje kubyinjiramo gute ese wabonye mu mu guhanga indirimbo byanze uravuga atereka mpindure njye mu gukina filme mu gukina byagenze bite kugira ngo ubivange n'ibindi kuririmba ubivange n'ubundi buhanzi. Na ibintu byose umuntu akora kugira ngo abone umugati yiza ariko nta mpamvu yuko nanjye ntabikora. So impano ya filime yo ni ibintu byo gukina filime ni ibintu nifitemo impano gukina filime gukina comedy no kuririmba ndetse mfite n'izindi impano zitandukanye gucuranga n'ibindi bigiye bitandukanye gucuranga iki piano yeah. Na gitari ndi yameneye Hanyuma Patrick nk'umuhanzi wakunzwe mu myaka ishize n'ungura cyakundwa ndetse benshi bahora bishyuza ati Patrick kadakora ibindi bihangano kuko adakora indi ndirimbo mbako nyine ugiye kunzwe nibe bikorwa none utiganya gukora muri uyu mwaka bijyanye n'ubuhanzi bwawe so ibikorwa rero nteganya ngiye gukora ni byinshi ntago nabivugira hano kuri kamera wewe ni byinshi kuko urumva abantu babakumbiye kubona ibihangano byanjye bishyashya n'ubu impamvu ne nabigenjeje gake kuba ntakiri indirimbo hanze cyane maze igende mu bintu by'inyubako urumva ntago amafaranga yose nabona mu muziki ntayashora mu ndirimbo hari nayo usagura aho ukavuga uti reka nkire mu nyubako urabona hano hose nagiye makora ibiri njye wabikoze njyewe personally n'inshuti zanjye wabibonye uvuga ngo nijye barabihereye hasi niwe wibakiye urabona iyi fondasiyo ibi ni amakamyo tuba twaramenya ngo arebe izi nzugi ziba zita bazi ndiki izi ngizi bazita yatara baryita bose babireba ndabona ibintu bitaremeye bazi ndiki urabanza ukiyubaka iyo nayo niyange se uyibona yego kameramani aze kuzuminga hano hose turi buto ino nzu nini ntabwo nari namenye ko ari nini gutya abantu abona hano hari igipangu na hariya hirya hari iki gipangu kiragiye na hariya hirya kigakomeza urumva ibintu bimeze neza so urumva rero ntago nose Patrick amafaranga nakoresheje ubusa ndashaka kugaruka rero mu muziki neza ibikorwa byose byavuye mu buhanzi aho cyane wow byavuye mu bayo ibyo nibyo ubona injira no mu nzu urebe nahabonye ndemera intebe nizazindi za kijyambere intebe nziza ameza tapi iriya tapi rero ikintu ivuze ibivuze ngo wibane imana ubundi imana yaravuze ngo abukubahwa tububahe nanjye uje mu rugo ugomba gukuramo inkweto ubu ni ikibi kigaragaje ko ukwikunda niyo waba urenze ugomba kumpa agaciro kabisa urabona ko ibintu byemeye Patrick abantu benshi bagukundira kusetsa bagukundira kuganira ndetse benshi bavuga ko ni inshuti y'abantu ubigenza ute kugira ngo ubashe kumanaginga abantu batandukanye gutyo ndetse ube n'inshuti yabo bose utarobanuye bigenda gute biva he ahantu biva rero njye muri njyewe mfite umutima w'abantu wifite umutima w'ukunda abantu ufite umutima w'ukunda abantu kandi nkunda abantu nta buryarya njye ntabwo nkunda ibintu cyane kurusha abantu oya nkunda nkunda abantu mfite ubumuntu butavangiye bire bwuzuye bo no kubona abantu bameze nkanjye muri biragoye muri iki gihugu abo mbona ni bake nabwo hasigaye wowe nanjye gusa na rimwe icyo kora ariko nayo nakubonye nabonye uri umwana mwiza cyane hanyuma hari ibintu bimaze iminsi bicurandinga bya bishop ngo ariko uwaza na madamu akabanza kubasuhuza okay none mbira tubivugaho nyuma ibintu bikambaza neza
Madamu. Madamu. Hamagara Sheri. Nje nago Sheri nyize. Abana. Abana barimo abana nabahe. Umva sha. Bit. Ekantane madamu. Okay. Ekantane madamu. Madamu wa Karabokiwa. Muraho. Amakuru. Nje nitwa Muramira Rasheri. Wamubonye si uri bwicare buriya nge nkahagarara wowe si urashaka guhagarara twihagarara twese banza umuganizeho gatungwini nicare hano yitwa mama nde we ntago namuhamagara mu izina ababyeyi bubahwe eh reka nange mbe murinze hatagira ikintu kiza kumukoma amakuru mama hatagira ikintu kiza kumukoma karabo k'Imana afite umudamu mwiza ngiye numiwe mana yange ziguhitamo neza akira bitanu None ufite umugabo nawe Iyo ngingo turagaruka hari ukuntu wabwiye Nta mugabo ufite Eh ngo urumukomisioneri Hari umuntu hari umuntu wo mu Burusiya Umumaga yo kwa Putin kwa Putin nje n'ubavuga ngo n'ubwire Yarambwiye ati nshakira umugore Yego kandi naracunze nsanga ibintu ambwira nawe ushobora kuba ari byo ushaka Yarambwiye Eh n'ushije ibisabwa Ushije ibisabwa We yarambwiye ngakunda Imana Ni n'umubwiriza butumwa Ikindi afite imodoka nyinshi Ni namwiza afite imodoka nyinshi ni umuganga ni mwiza cyane afite kwa Pierre ariko nanone ushaka kubyiza cyane ubundi se bwo abaye ameze nkandi ubundi twe twaza njewe sindakura njewe nge ndagudakura ariko nyine uza mundangira igihe n'ikigera ndabizi igihe n'ikigera uri mu bantu bazamfasha guhita mu ngenda bizi sije ahubwo nibyo nibyo hanyuma ushobora ufite sawo ngamukomeza ego hanyuma harya ni mama nde mama ntwaje uje kwibwira abantu badukurikiye hanyuma dukomeze nyuma ingabire uri umugore akaraba k'Imana yatubwiye ko urumva ngo ariwe umugore yakunze agahita amukunda sibyo byagenze bite kugira wumve ariwe ukwiye kukubera umugabo ntumugore ndetse mube munubatse n'ubu ngubu n'urugo rumeze neza byagenze bite kugira ngo wumve ko ari ugomba guhitamo nuko yari yambwiye agahinda ko kandi nanjye nabibona ko nyine yababaye yumva nyine nanjye nari ngombwa ngo mukore yo mu rugo ni he gitarama niho mwahuriye karabo k'Imana Terese kure koko gitarama ngo mwahuriye ku rusengero ngo uramukunda kare kuri sengero nyine ndamukunda birangira nyine nagiye n'ubundi 2016 yakongera guhura 2020 nyine kandi awe mu kuvuga ko agiye gushaka nyine ndamuhamagara ndamubwira nti siko nagiye nsaba kugutwerera arangira ngo na ngo rero si wabibera kandi umugeni namubuze yaragiye nawe uhari eh yakubwiye ko ashaka gushaka wowe uravuga ati reka ngo utwerere hari inkuru yari afite kuri YouTube y'umukobwa bari bagiye kubana yego nyine nanjye ndamwandikira ndavuga nereka mushyigikire kubera ko n'ubundi nawe umufana oh usanga none wa mukobwa bari bagiye kubana yarigendeye uravuga uti reka mfatira na y'amahirwe nibera umugore we oh we yahise akuvuganiriza bisanzwe mwisanga mukwiye kubana umva uramukunze hanyuma aba imiryango myinshi ntago yishimira gushakana n'abahanzi aravuga ati uyu muhanzi ni ikirara abantu benshi babyumva bitandukanye ati njye ntago nakwizera umuhanzi niki cyatumye wumva wizeye karabo k'Imana ukumva yakubera umugabo kandi ukumva mwabantu utekanye utikanga ibyo bibazo byose bivugwa ku bahanzi cyatumye nizera ni uko yari anshatse nkeneye kandi nanjye mukeneye ntabwo byari ngombwa rero kuvuga ngo ntabwo ndi bugende ngo kubera ko ari umuhanzi umuntu wese ni umuntu hanyuma se wowe ntabwo uzi kuririmba ngo ube wumva wafashe umugabo umwuga we wagure mufatanye kuririmba uzi kuririmba reka tumurekure urakoze kutuganiriza kandi nabwira abafana be ngo nawe yagize abafana benshi hari abafana bajya bambwira ngo nabo baramukunda cyane ngo ewo nicyo wabwira abantu bagukunda bagukurikiye
bafana banjye n'abakunzi banjye ndabakunda cyane kandi nayimba kumbuye ndabashimiye nari bameze bandindire wakoze cyane kutuganiriza imana iguhe umugisha sawa sawa aha patri sharwo sindemeye amahitamo yawe rwose nta ararenze turakaze turakaze ariko ngo hari ukuntu ngo ajya guteta ngo ushyiramo nk'udufaranga ngo umugore ngo nahite ngo uyu nawe washyizemo amafaranga se cyangwa byarikoze byarikoze gute nyine wavuze ko akenshi byagoraga gutereta ugasanga ukoresheje amafaranga kugira ngo icyo ushaka kuvuga cyumvikane nawe niko byagenze cyangwa byahise byikora nawe nta mafaranga nagiye nyamuha ariko ntabwo njye nayabahaga wenda kugira ngo bankunde cyane nagira ngo ngo nyine mufashe nk'inshuti z'abana ariko nabagana n'abakunze ngira ngo mbafashe ariko nkabona bo ntabwo babirebyeho nabona bo ntibabyitayeho ariko njye nta n'umwanya nifite nkiri umusore wo kuba nafata umwanya ndimo gutereka wari uri bize bibereye mu buhanzi gushaka amafaranga buriya ku ifaranga ntacyo wambeye nabyo bizima buriya umuntu ukora cyane ntabwo yava mu mujura sibyo oya nibyo imana kandi iri kuba umujura hari ikibazo nari nkomajeho mu kanya hari inkuru ya trendinze y'umubishop washishikarije ngo ingo zubatse kureba filime z'urukozasoni nabonye waragize icyo ubivugaho bimeze bitegera icyo tuvuga uriya mupasiteri yaravangiwe Brigitte naramubonye ari avuga ibintu biterekeranye ngo abantu ngo bajye kureba ngo abashakanye aravuga ngo abashakanye ingo ngo zigiye kunanira ngo bajye bifashisha ngo turiya dufilime ngo niba ikibinda biriya bintu rero ntabwo ari ibintu byiza biriya yashishikarizaga abantu noneho nk'umuntu w'umubishop ni ibintu bibi yangije isura yangije y'imana oya ntabwo isura y'imana yangizwa ahubwo we arimo arica umurimo w'imana arimo arawuvuga nabi cyangwa se urumva yangije isura y'ababishopu abashumba yego abashumba yego absolument abafaransa nakunda akanyarusha uze kuyangana niko duteye indimi irumva y'imana iyo ndiye amateka tewe niba wavuze ngo n'icyongereza kiraza ngo n'igifaransa nacyo cyaje hanyuma wavuze ko nubwo urimba indirimbo ariko nyine harimo n'indirimbo zirimo ubutumwa bw'imana urimba se na gospel gospel hari nazo abantu bamenyeho cyane mfite iyo yamenyekanye yitwa bazumirwa bazumirwa niba kubona bamwe bazumirwa niba kubona bamwe bazatangara bazavuga bati dore ya mana yabo cyo nimundorere dore ukwibahinduye nukuri Patrick abahanzi benshi bajya mu muziki bagakundwa n'abantu benshi nyuma y'igihe runaka bakazima biterwa n'iki ni nk'uko twabivuze cyagiye haruguru bishobora guterwa na mesaje atanga idafashije idafite ireme kuko mesaje ya nyayo ntabwo umuhanzi wahimbye mesaje ya nyayo azimo kuko uzarebe n'abari abahanzi bagiye bitahira cyangwa se bavukijwe ubuzima basebanani basosomado baracyacurangwa sibyo n'indirimbo zabo zirahitinga ushobora kwibaza ngo uyu munsi kuki indirimbo ngiye gutanga urugero fata wenda nk'indirimbo ya Educe Softman indirimbo yaririmbye ubu ntabwo yageranye n'iya Sebanani iya Sebanani iracyari iya mbere fata indirimbo ya yandera reka turebe abahanzi bagiye baza bagahitinga ubu ngubu bakaba baragiye fata indirimbo wenda sinangombwa wenda ngo tuvuge amazina ariko icyo nashaka kubabwira indirimbo za kera impamvu zikiri ku isonga ni uko zari zifite mesaje itavangiye kandi n'abari abaproducer bari babaga bafite ishyaka cyane ryo gukora umuziki uyu munsi wa none uyu munsi abantu bareditinga cyane kurusha gukora ibintu biri live uyu munsi umuntu arakora indirimbo producer ibintu byinshi akeditingamo umuhanzi nawe bakamweditingira amajwi cyane ariko mu gihe cya kera bafataga indirimbo bakayikora iri live bagakubita live iri aho ngaho none se Patri bura kuzima nta hantu bihura na discipline ko ntabwo bishoboka na discipline irakonta ariko ntekereza yuko iyo waririmbye indirimbo nziza uko waba witwara kose iyo mvuze ubuhanzi ntiyumve indirimbo gusa kuko ubuhanzi ni ikintu cyagutse hariho bakora nyine ubuhanzi ni bwinshi ntufokasinge wenda ku bantu baririmba indirimbo
kuzima kwabo nta hantu byabona wenda na discipline uburyo wenda bitwara ku bantu cyangwa se wenda akabatanga message nziza ariko ahandi atagaragara neza byenda byo kabyatuma azima cyangwa bihangano bye bitagikunzwe discipline nayo irakonta ariko igiye kureba none se Chris Brown ni ndumurusha ku indiscipline Chris Brown buri yana ageze hose abari mararwana akora ibintu biterekeranye ariko ntago azima nukuvuga ngo iyo wahimbye message nzima nicyo abantu babakeneye uko akwitwara kose uhora uri kwisonga ariko nyine nanone iyo ugize akantu ko guhimba ikintu gifite message ukitwara nabi byanga bikunda hari ukuntu ntuza ukomwa mu nkokora niyo discipline yawe iri hasi nabyo irakonta discipline cyane cyane nko hano muri bino bihugu byo muri Afurika yego hanyuma turi kugenda twerekereza ku musozo Patrick sinza bajye numva bavuga ngo banagana ku musozo tugenda tunagana ku musozo buriya ni bibi kunagana ngo kunagana ku musozo ngo noneho ngo tunagana ku musozo oya na nawe ho yana n'umunyamakuru n'ukugana ari kunagana Patrick n'ukugana ku musozo abahanzi bakiza mu muziki ubu ngubu mu majwi menshi bavuga ko badafashwa yaba ku ruhande rw'itangazamakuru yaba no ku ruhande rw'abanyamakuru rw'abahanzi bagenzi babo sinzi niba mbivuze neza hari uruhande rw'abanyamakuru n'abastari bagezeyo bagafashe yego kandi nizo nzira zatuma abo bana binjiye mu muziki bazamuka ubibona ute cyangwa se ubona ari iki cyakora ibyo uvuze nibyo impamvu uyu muziki wenda twavuga ngo uhora utazamuka cyane urumva hari abahanzi bamara kumenyekana bakaba abastari ariko akaba umustari nta wigeze amufasha byarirwanyeho from zero yego yego babandi bari abastari imbere namenye agaciro ko gufasha uburetse se babandi bari abastari imbere ye nta wamwitayeho nawe agafashe yarirwanyeho icyo gihe urumva nawe gufasha bizaba hake urumva nawe hari abadafasha kandi nabo bamukeneye urumva usanga rero ibyo bintu birahari cyane ubusanga wagezeho nyine arimenya kuko nubundi yazamutse nta ushaka akazamuka ibitutsi bimuriho ibiki byose bikarangira agafashe reka dufate urugero fata nka Bruce Melody yazamutse abenshi bavuga ngo isura ye nta gicuruza siko bavugaga nawe yarabyivugiye ariko uyu munsi yagafashe nta ubikeka ko yagafata biragoye rero kuba wagenda ngo ujye kubwira Bruce Melody ngo ntere inkunga nene se we ninde wamuteye inkunga ahubwo we nazamutse muri haso zigoye usibye ko we ajya afasha n'abahanzi ntago mbizi ngewe abo yafashije hano haramfasha iyo nimba nafasha biramureba ariko sinzi ntago nigeze mbona afasha reka turebe wenda ku giti cyanjye usibye uko ngewe wenda ngira umutima w'umuntu nkafasha ariko nanjye mu muziki wanjye ndi wa muntu wifasha buri kamwe wirwanyeho nta rebo nimwe irambwira ngo wenda ngwino dusinyane contract tukore wapi urumva ibintu byose mbigeraho kuri haso kandi ndimo ndabibona ko noneho nasatiriye bwa bwamamare bashakaga ko ntazageraho urumva nimba umukobwa mwiza nkawe uza kunsura bigaragare ko hari ahantu ndimo ndagera uzwara abantu benshi birwa bifuza ati icyazama uriya mukobwa usa kuriya akankura mu tukamukoraho none wowe uraje do uricaye iwanjye turimo turaganira ibintu byagenze neza ibikoresho byose wazanye utura ahangaha kugira ngo dukore amashusho dukore ibiganiro none ubwo urumva ibintu bimeze bite urumva ntaragiriwe neza rero icyo wenda twasorezaho kuri icyo kintu warumbaje cyo inama naho abahanzi mwirengagize inabi mwagiriwe muzamuka ubwo ndimo ndibwira abastari yego nibagira ubumuntu bafashanye dufashanye abategura ibitaramo mutegura ibitaramo mutumire buri muhanzi wari wese n'uwari n'umuhanzi ukiri upcoming ariko mubona afite taramo mutumire usanga n'abatumira ibitaramo baracyatumira abahanzi bamwe abo batumiraga 2010 n'ubu ngubu ngo nibo bagitumira gusa ubwo urumva umuziki uratera imbere abagomba no kureba n'abandi batumiye ngo abahanzi ngo bandi ngo bashyashya bakagenda bagahereza platform babandi baririmba ibishego ibyo bishego se bizamara kanga mutumira abantu nka bakarise karasira bakarabuka imana n'abandi ukaba wikubisemo rero reka ngewe ndi umuntu kazi urarenze none se karabuka imana ubyakira uti ubonye uri umuhanzi na mama wawe nawe ari umuhanzi mama wanjye nawe abijemo vuba ariko narabyishimiye
Eh mama wanje nabi araririmba. Urasubonaga mukeneye kugira agakora bora? Mama? Mm. Agakora bo twareba tuzareba. Wa mugani byari binakwiriye. Ako wamubwira nawe akaza nawe namubwiye ko muri buze hano. Reka mubwire zabarebe. Akuganize ugatubyiremewe. Eh na kibazo rwose. Twamusuhuza twumugisha. Musuhuze kubera ko ndabona amasaha yibwije. Mushobora kuba mutabona umwanya wo kumukira mu kindi kiganiro. Yes, muzani. Muraho mama. Amakuru mama. Amakuru ni meza. Umeze neza? Umeze neza. Uri umuhanzi? Cyane. Uri mu ndirimbo zimeze gute? Indirimbo zo guhimbaza Imana. Gospel. Tundirimbira akantu gato numve. Wanyongereye iminsi yo kurama. Nzakunambaho. Nubwo turi mu bihe biruhije abagenzi nta muzandinde kwibagirwa wanyongereye iminsi yo kurama zakunambaho nubwo turi mu bihe biruhije abagenzi nta muzandinde kwibagirwa Hezekiya wamwongereye iminsi yo kurama wiyeshe icyubahiro uko wakoraga kera Yesu na n'ubu urakomeje Hezekiya wamwongereye iminsi yo kurama wiyeshe icyubahiro uko wakoraga kera Yesu na n'ubu urakomeje amina yitwa Nzakunambaho yego yanyongereye iminsi yo kurama wanyongereye iminsi yo kurama niyo ndirimbo wahereyeho ifite n'izindi ubugenza gute si ugiye guhanga indirimbo urazandika urarikodi najyanye n'abo bana twaramaranye igihe kinini mu muziki ndi umuntu wakundaga kuririmba nanjye kubera ko numvaga ntashaka kubavangira tukagenda ebanze kubavangira atereka bamanze bagira aho bagera bave mu nzira nanjye igihe ni iki ngiki nanjye ntabyiri bizanjye hanyuma ku bantu badukurikiye uyu ni mama wa Karabo Kimana n'umubyeyi we Karabo Kimana n'umwana we wa kabiri hari umwana wa kabiri ngo n'ubuheta ubuheture nawe ni umuhanzi aririmba indirimbo z'Imana mwumvishe kuna afite n'ijwi ryiza hanyuma mama ubwo ntago uteganya kubana akaririmbo na Karabo Kimana mugafata none umwe akora indirimbo imwe byaba byiza cyane wabyishimiye kuko afite n'indirimbo nkunda cyane bazumirwa ngo nzayisubiremo ko yaranyomoye bikomere ariko ubundi ni bande yavugaga ko bazumirwa Karabo Kimana araza kubitsa hano abantu yifuza ko bazumirwa ambwiye n'impamvu yahise miriya ndirimbo hanyuma uteganya gukora umuziki wa gute uteganya kuzashyira indirimbo zawe ahagaragara cyangwa uzajya ubikora mu muryango bisanzwe uteganya nteganya kuzishyira ahagaragara kuko ndi amateka mabi ariko igihe ngezemo nshaka kuzagira iherezo ryiza nshaka kuzishyira ahagaragara ubufasha nkakora amashusho nkamenyekana yego hanyuma mama nk'umubyeyi ukunda abana be Karabo Kimana tubwiye ko bakiri bato abantu babahezaga bakabubwira amagambo mabi wabyakira ute gusanga wabyaye abana babiri bameze kuriya nubwo ari bazima nta kibazo bafite ariko nyine abantu babatesha umutwe bavuga amagambo atari meza wiyakira gute kugeza igihe ubarere bagakura akavamo abantu b'abagabo nk'uko nguko nariyakiriye kuko narabakundaga njyewe buryo umwana w'umuntu n'umuntu ukomeye kandi njya nkunda kuvuga ku itangazamakuru iyi ni impano y'Imana Imana yari yampaye Imana iguhaye rero ntabwo wayipfa shose nyabana banjye nabyaye ntacyo wakongera nta n'icyo wagabanya ubwo umwana uko Imana igupangiye ni uko umwana n'umwana ninjiye mu rugamba rwo kubareraho papa wamaze gupfa mu rugendo rero nagize ubu narashonje ngira aho tutageraho kuba urabona ko Imana yatugiriye neza duhaye mazu yego nishimwe muri njyewe niyo mpamvu numva ntabyiherana rero ngenda mu bintu by'ubuhamya mwivuga butumwa ariko numvishe no gushyiramo umuziki nkabiryoshya cyane byaba byiza kuko nirimbanaga n'abana ngendana nabo bandirimbira kuba ntakibabona ngo bandirimbire numvishe nanjye nakore ibyanjye ariko umuziki ntibibagerane ntabwo ujya ubona nk'ishusho yawe wahagaze nk'imbere y'abantu benshi wakoze igitaramo kiryoshye abantu benshi baje kukureba ngo wumve ndabibona mfite iyerekwa ejo hazaza ujya werekwa
Bagendeye ku ruhu ku bwoko ku mazina ku bintu nk'ibyo ugasanga bahohoteye abandi niki wabwira abantu badukurikiye cyo nababwira nyine nuko ibyo ni imyumvire mibi yego urabona ko nge nababyaye ubona nge nagize ihoterwa n'abana ariko cyane ariko tugeze ni heza urabona ya mazuna yabona mukuru we yarubatse nzire zimwe yego kandi baranyubakiye kandi ibikorwa birakomeje ubwo birakomeje turakomeje nziza birinde Mama reka ngushimire cyane kuba utuganirije kandi reka nkwifurize amahirwe mu muziki wawe reka rimwe uzaza utubwira ati noneho bimeze gutya na gutya tukifurije amahirwe urakoze cyane reka mbahe nimero yanjye nimero ukoresha abadukurikiye babwira nimero yawe 08 63 629 226 isubiremo 08 068 69 286 286 murakoze cyane murakoze namwe sawa muzanshyigikire tuzagushyigikira rwose ndabavugiye ko nzi ko ari abana beza bazagushyigikira pe murakoze namwe tusangire sawa Mama ndamubonye famiye yanyu ni umuziki gusa biraryoshye ko numva nanjye nakwibera uwanyura muranyakiriye mu izina rya Yesu twikoreye gospel n'utw'urukundo si ntabwo narimbera nabonye nk'umusheri sinamundirimbira yego hanyuma ndahora mvuga se ngo tuganire kumusoza dusoza niki wabwira abakunzi bawe ni abakunzi bakwitegeho iki abakunzi banjye banyitegeho ibintu byinshi kandi bizima ngiye kubaha umuziki mwiza mushyashya nyine wirumvikana ngiye kuzana indirimbo mba batari bumva hari ikintu nibagiwe watubwiye ko uri umukomisiyoneri kabisa ndi umukomisiyoneri w'amazu ibibanza imirima amashyamba ibintu byose amamodoka nyine nta kindi uri umukomisiyoneri wakeze ikindi rero cyo ikivuwe ibyo ntabwo ari umukomisiyoneri ahubwo icyo nzi cyo ni uko mpuza abantu bakabana ariko nyine karambwiye ngo umukobwa wabuze umugabo n'umugabo wabuze umukobwa mpamagara nkwereke imbere cyane magiye maje gushyingira abantu hirya no hino ujya ubacaye komisiyo oya mba biriya mbikora mu buryo bw'uko bw'ubushuti bubafasha ko abantu bafite ibibazo byo kubura abantu babana cyangwa ugasanga abo bona ntabwo bahuza ntabwo ari abantu bajyanye n'imyumvire ye mwabyumviye rero rwose Patrick ngahuza abantu ngo hagashya rwose ngo urugo rugakorwa ubwo n'uwari wese yaba umusore yaba umukobwa murangira umukobwa nako umushuti yaba umusore yaba umukobwa buri muntu nabahuza bose mba mfite abantu banze kandi wambwiye nanjye ngo hari umuntu ngo waduhuza arahari wowe tuzagushyingira wowe ndabona umusore mukwiranye wambajije umukobwa umeze nkawe aba mu kwa butini hariya mu Burusiya se umeze nka ntambara karabo k'imana niba ushaka ko ukunda wenda muzimuka ndetse niba bafite amafaranga wenda muzimuka mujye gutura no mu kindi gihugu ariko hakiri iriya ntambara ntabwo natuma ugezeyo nuko uzanyoheza aho intambara zarashize hameze neza waba utarashaka twakurebera undi ubwo rero abantu banjye ndabakunda mukomeze mukunde ibihangano byanjye nanjye munkunde ibindi imana iduhane umugisha yego reka rero tubashimire abakunzi ba Precision TV twabanye tugitangira ikiganiro kugeza gisoje nk'uko twababwiye ngo ni Precision TV ukore subscribe ukore share wohereze inshuti zawe zibone ibiganiro byacu kandi ukande na like kugira ngo tubone ko udukurikira ndi ikiremwa kidasanzwe serious ujye wumva bya biremwa byita aliens bivajuru ni vajuru
ubyaranje nawe wateye imbere kuba wambonye nkoreho urashaka guhita utunga mu modoka none ase nkoreho ngongome imodoka nizere ko yakire bye bye turabakunda mukomeze mubane natwe mujye mukomeza mudukurikire ko tugira ibiganiro byiza kandi muzakunda muri benshi bye bye ciao ciao.